Ndota abo bagenzi barangije igihugu kiroga, bageze mu gihugu cyitwa Bewura, risobanura ngo washyingiwe. Icyo gihugu kirimo ikirere cyiza cyane kinezeza ugihumeka. Inzira yabo yakinyuragamo, bamara iminsi baharuhukiye. Bumvaga inyoni zijwigira iteka, bakabona iminsi yose uburabyo burabya, bakumva inuma ziguguza. Muri icyo gihugu izuba riva ku manywa na nijoro, abakigezemo baba barenze igikombe cy'igicucu cy'urupfu. Kandi cya gihanda bwihebe ntikibasha kuhagera, ndetse abo bagenzi bahageze ntibabashaga no kureba igihome cyacyo cy'ishidikanyamana. Kandi bari bageze aho bitegeye ururembo bajyagamo, ndetse bahurira na bamwe bo muri urwo rurembo, kuko abarabagirana bamenyereye kugendagenda muri icyo gihugu, kuko gifatanye n'icyo mu ijuru. Bagenda muri icyo gihugu banezerewe umunezero mwinshi uruta uwo bari bafite bakiri mu bihugu bitari bugufi bw'ubwami bajyagamo. Bageze bugufi bwa rwa rurembo, barushaho kurureba neza. Rwubakishijwe imaragarita n'amabuye y'igiciro cyinshi, kandi mu nzira zo muri urwo rurembo hasigirijwe izahabu nziza. Nuko ubwiza bwarwo bufatanyije n'izuba rirasiramo, bituma Mukristo arwazwa n'ubwuzu na byiringiro nawe nuko. Bamara iminsi barwaye batyo, bifuza cyane kugera mu ijuru bati: nimubona umukunzi wanjye mubwire yuko urukundo rwansabye. Maze basubijwemo intege ho gato, bihanganira iyo ndwara, bakomeza urugendo. Barushaho kugera bugufi bwa rwa rurembo, babona udushyamba tw'ibiti byera imbuto ziribwa, n'inzabibu n'imirima y'uburabyo, kandi amarembo y'utwo dushyamba n'izo nzabibu yari iruhande rw'inzira yabo. Babyegereye basanga umuhinzi wabyo ahagaze mu nzira, baramubaza bati: izi nzabibu nziza n'utu dushyamba twiza ni ibyande? Arabasubiza ati: ni iby'umwami, yabitereye hano kugira ngo bimunezeze kandi biruhure n'abagenzi. Abajyana muri izo nzabibu, abategeka gusoroma kugira ngo barye ku mbuto nziza zabo. Abereka inzira z'umwami n'amazu ye akunda kwirirwamo, barahirirwa baraharara. Bakangutse bitegura kuzamuka ngo bajye muri rwa rurembo. Nk'uko navuze, rufite ubwiza burabagirana cyane kuko rwubakishijwe izahabu nziza. Izuba rirasiye muri izo nzabibu byatumye batabasha kurureba ubwarwo mu maso habo hadatwikiriwe, ahubwo barurebeshaga indorerwamo zabigenewe. Maze bakigenda bahura n'abantu babiri bambaye imyenda irabagirana nk'izahabu, kandi mu maso habo harabagirana nk'izuba. Abo bantu bababaza aho baturutse, barabasubiza. Maze bababaza aho baraye, bababaza n'imiruho n'amakuba babonye mu nzira, hamwe n'ibyiza byabafashije, barabasubiza. Nuko barababwira bati: haracyari ibintu bibiri biruhije mukabona gusora muri rwa rurembo. Mukristo na mugenzi we babasaba kujyana nabo, barabemerera, ariko barababwira bati: mukwiriye kuhagizwa no kwizera kwanyu. Bose barajyana, bagera aho bitegeye irembo ry'urwo rurembo. Mbona yuko hagati yabo n'iryo rembo hari uruzi rudatinzwe, kandi urwo ruzi rwari rurerure cyane. Abo bagenzi barubonye barumirwa cyane, maze abo bari bari kumwe barababwira bati: mutararwambuka ntimwabasha kugera kuri ririya rembo. Maze barababaza ko hari indi nzira ijya kuri ryo, barabasubiza bati: iriho, ariko uhereye aho isi yabereyeho nta muntu wemerewe kuyicamo keretse babiri, Enoke na Eliya, kandi nta wundi uzabyemererwa kugeza ubwo impanda y'imperuka izavugira. Bumvise ibyo, abo bagenzi batangira gukuka umutima, cyane cyane mu Kristo. Barakebaguza ntibabona indi nzira yabakirisha urwo ruzi. Babaza ba bantu barabagirana yuko uburebure bw'amazi buhwanye hose. Barabasubiza bati: oya, ariko ntitubasha kubafasha muri ibyo, kuko kwizera umwami nyir'ururembo kwanyu ariko kuri butume mubona aharehare cyangwa hagufi. Baramanuka baravogera, Mukristo atangira kurengerwa atakira byiringira ati: ndengewe n'amazi maremare, ibigogo by'Imana n'umuraba wayo byose birandengeye. Byiringira ati: humura mwene data, ikije ibirenge hasi kandi ni heza. Mukristo: nshuti yanjye, ingoyi z'urupfu zirangose, sinzabona igihugu cyuzuye amata n'ubuki. Uwo mwanya Mukristo yumva ageze mu mwijima w'icuraburindi, umutera ubwoba cyane, ntiyabasha kureba iyo ajya, kandi ubwenge bwe burazinduka, abatakibasha kwibuka ibyo yabonaga mu nzira. Byamunezezaga bikamuhumuriza, kandi yatakaga yuko abadayimoni n'abazimu babi bamubonekera bakamutera ubwoba. Nicyo cyatumye Byiringiro arushywa cyane no kugerageza kuramira mu Kristo ngo atarengerwa. Ubundi yarengerwaga rwose, maze hashira akanya akiruka arembye, kandi Byiringiro akagerageza kumuhumuriza ati: Mbonye rya rembo ririho abantu biteguye kutwakira. Maze Mukristo akamusubiza ati: Ni wowe gusa bategereje, kuko ari wowe ujya wiringira uhereye aho twabonaniye. Undi ati: Nawe no. Mukristo ati: Iyo ntunganira Imana ntiba ihagurutse ngo intabare? Nyuma Byiringiro aramubwira ati: Mwene data, wibagiwe rwose ya magambo yavuzwe ku banyabyaha ngo ntibababazwa mu ipfa ryabo, ahubwo imbaraga zabo zirakomera. Ntibagira imibabaro nk'abandi, ntibaterwa n'ibyago nk'abandi. Aya makuba ugiriye muri aya mazi si ikimenyetso cy'uko Imana ikuretse, ahubwo nayo kukugerageza ngo wibuke ibyiza yajyaga igukorera n'imbabazi yakugiriraga, bituma umwisunga muri aya makuba. Maze Mukristo amara umwanya atekereza. Byiringiro arongera aramubwira ati: Humura, Yesu Kirisito aragukiza. Uwo mwanya Mukristo avuga ijwi rirenga ati: Nongeye kumureba, kandi arambwiye ati: "Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana." Bombi barakomera, wa mubisha wabo arajunjama, barinda bambuka. Uwo mwanya Mukristo abona aho ashyitse ibirenge, ahasigaye h'urwo ruzi hagira amazi magufi, nuko barambuka. Hakurya y'urwo ruzi babona ba bantu barabagirana bahagaze ku nkombe babategereje. Bakutse abo barabagirana barabaramutsa, barababwira bati: Turi abagaragu b'Umwami Imana, dutumwe gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza. Nuko bagenda mu nzira ijya kuri rya rembo. Kandi urwo rurembo Siyoni rwubatswe ku musozi muremure cyane, ariko abo bagenzi bawuterera neza cyane, kuko abantu barabagirana babaramiraga babafashe amaboko, kandi bari basize muri rwa ruzi imyenda yabo yo gupfa, kuko nubwo bavogereye bayambaye bakutse batakiyambaye. Nicyo cyatumye bazamuka vuba cyane, nubwo urufatiro urwo rurembo rwubatsweho rwari hejuru y'ibicu. Nuko barazamuka banyura mu kirere, bagenda baganira ibyiza, banejejwe nuko bambutse rwa ruzi amahoro, bakaba bari kumwe n'abo bera barabagirana, bagenda baganira n'abo barabagirana iby'ubwiza bw'urwo rurembo. Barababwira bati: Ubwiza n'icyubahiro byarwo ntibigira uko byavugwa. Niwo musozi Siyoni, Yerusalemu yo mu ijuru. Hariyo n'iteraniro ry'abamarayika batabarika n'imyuka y'abakiranutsi batunganijwe rwose. Murajya muri paradizo y'Imana, muri bubonemo cya giti cy'ubugingo, murye imbuto zacyo zitabora. Nimugerayo muri buhabwe imyenda yera, muzajya mugendana n'Umwami muganira iminsi yose y'iteka ryose. Kandi muzabonayo ibyo mwabonaga mukiri mu isi: umubabaro n'indwara n'ibyago n'amakuba n'urupfu, kuko ibya mbere bishize. Mugiye gusanga Aburahamu na Isaka na Yakobo n'ababahanuzi bose, ab'Imana yakuye mu isi y'umubabaro ikabageza mu mahoro no mu buruhukiro bwayo. Ko bakiri mu isi, umuntu wese muri bo yagendaga akiranuka. Abo bagenzi barababaza bati: Dukwiriye kugenza dute nitugera aho hantu hera? Barabasubiza bati: Muri buhererweyo ibyo kubaruhura mu cyimbo cy'imiruho yanyu yose, n'ibyishimo mu cyimbo cy'imibabaro yanyu. Muri busarure ibyo mwabibye, imbuto ziva ku gusenga n'amarira yanyu n'imibabaro mwababarijwe mu nzira babahora Umwami. Aho hantu muzajya muhambarira amakamba y'izahabu, kandi muzajya munezerwa no kureba Uwera, kuko muzamureba uko ari, kandi muzajya mumukorera iteka, mumushima muvuza impundu, mumuhimbariza ibyo yabakoreye, uwo mwashakaga gukorera mukiri mu isi, ariko byabarushyaga cyane kubw'intege nke z'imibiri yanyu. Amaso yanyu azashimishwa no kureba Ishobora byose, amatwi yanyu azashimishwa no kumva ijwi rye ryiza. Niho muzabana mwishimye n'inshuti zanyu zababanjirije kugerayo, kandi muzajya mwakirana ibyishimo abazabakurikira bose bajya aho hera. Bageze bugufi bw'irembo ry'urwo rurembo, umutwe w'ingabo zo mu ijuru uza kuhasanganira. Ba bandi barabagirana babiri barababwira bati: Aba ni abantu bakundaga Umwami wacu bakiri mu isi, bagasiga byose ku bw'izina rye ryera. Yadutumye ngo tubazane, noneho tubasoje hano. Barangije urugendo rwabo ngo binjire barebe umucunguzi wabo mu maso banezerewe. Maze ingabo zo mu ijuru zivuga ijwi rirenga ziti: Hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Kandi hasohoka umutwe w'abavugiriza umwami impanda benshi ngo babasanganire, bambaye imyenda yera irabagirana, bazivuza neza cyane, ijuru ryose rirarangira. Abo baramutsa Mukristo na mugenzi we, bababwira hato na hato bati: Murakaza mwabavuye mu isi mwe. Babyumvikanisha amajwi y'impundu n'ay'impanda, maze babagota impande zose, bamwe babajya imbere, abandi barabakurikira, abandi babajya iburyo n'ibumoso nk'ababarinda. Banyura ahantu ho mu ijuru bagenda babavugiriza impanda z'amajwi arenga meza. Uwabibona yagira ngo ijuru ubwaryo ryamanutse rije kubasanganira. Nuko barajyana. Bakigenda bakomeza kubavugiriza impanda neza cyane, babarembuza bakeye mu maso, babereka uko bishimiye kubasanganira n'uko bakunze kubakira. Byasaga naho abo bombi binjiye mu ijuru bataragerayo, kuko kubona abamarayika no kumva amajwi yabo meza kwashakaga kubicisha ibyishimo. Kandi bari bageze aho bareba urwo rurembo bugufi, bibwira ko bumva inzogera zaho zose bazivuza ku bwabo kuko bahageze, kandi bakibwira ko bazabaho iteka ryose babanye n'abameze batyo. Imitima yabo yuzura umunezero utavugwa utakwandikwa. Nuko bagera kuri rya rembo. Bagezeyo babona ibyanditswe hejuru yaryo byandikishijwe inyuguti z'izahabu ngo: Hahirwa abamesera ibishoro byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Ndota babarabagirana babategeka kuvunyishiriza kuri iryo rembo, barahavunyishiriza. Abantu babarungurukira hejuru y'irembo, nibo Henoke na Mose na Eliya n'abandi. Babarabagirana barababwira bati: Aba bagenzi bavanwe mu mudugudu w'irimbukiro n'urukundo bakunze umwami w'uru rurembo. Maze abo bagenzi babaha za nzandiko bahawe gatanga ka mbere, bazishyira umwami, arazisoma, arabaza ati: Ba nyirazo bari he? Baramusubiza bati: Bahagaze ku irembo. Umwami arategeka ati: Nimwugurure kugira ngo ishyanga rikiranuka rikomeze iby'ukuri ryinjire. Ndota abo bombi binjira muri iryo rembo, bakinjira ishusho yabo ihinduka ukundi, bambikwa imyenda irabagirana nk'izahabu. Barabasanganira, babaha inanga zo gushimisha Imana n'amakambanga b'ikimenyetso cy'icyubahiro. Numva bongera kuvuza inzogera zo muri urwo rurembo kubw'ibyishimo, babwira abo bagenzi bati: Nimwinjire mu munezero wa shobuja. Kandi numva abo bagenzi ubwabo baririmbisha ijwi rirenga bati: Yicaye ku ntebe n'umwana w'intama, ishimwe ribi ryayo no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware iteka ryose. Bamaze kugurura amarembo kugira ngo abo bagenzi binjire, bakurikije amaso mbona urwo rurembo rwose rurabagirana nk'izuba, mu nzira zo muri rwo hasigirijwe izahabu. Mbona abantu benshi bagenda muri izo nzira bambaye amakamba ku mitwe, bafite amashami y'imikindo mu ntoki n'inanga z'izahabu zo gucuranga, baririmba indirimbo z'ishimwe. Bamwe muri bo bari bafite amababa, baririmba indirimbo zisubizanya urudaca bati: Uwera, uwera, uwera ni wewe mwami wacu. Maze barugarira, mbibonye nifuza kubana nabo. Nuko nkebutse mbona nta bwenge ageze kuri rwa ruzi, arwambuka vuba, we mpita muruhije nka ba bandi, kuko yahasanze umutware witwaga Mwiringira busa. Amwambukiriza mu bwato bwe, maze aterera wa musozi nka ba bandi ngo ajye kuri rya rembo. Ariko agenda wenyine, ntihagira ujya kumusanganira ngo amuramutse cyangwa amuhumurize na hato. Ageze kuri rya rembo arararama, areba ibyanditswe hejuru yaryo, akomanga yibwira ko bamwugururira vuba. Maze ba bantu bamurungurukira hejuru y'irembo baramubaza bati: Urava he? Urashaka iki? Arabasubiza ati: Twariraga imbere y'umwami, tukanywera imbere ye, tukigishiriza mu nzira z'iwacu. Mubaza urwandiko rwe ngo barujyane barushyire umwami. Ashakashaka mu myambaro ye ararubura. Baramubaza bati: Ntarwo ufite? Ntiyagira icyo asubiza na gito. Babwira umwami. Ntiyakunda kuza kumureba, ategeka ba barabagirana babiri bazanye mu Kristo na Byiringiro muri urwo rurembo gusohoka ngo bafate Nta Bwenge, bamuha amaboko n'amaguru bamukureho. Baramuterura bamunyuza mu kirere, bamugeza kuri rwa rugi nabonye mu mucyamo w'umusozi, bamushyiramo. Menya yuko hari inzira ijya muri Gehinomu ituruka ku irembo ry'ururembo rwo mu ijuru, itari ituruka mu mudugudu witwa kurimbuka gusa. Ndakanguka menya yuko ari inzozi.